Mbonyi yinjiye Nairobi ari imbere ya kamera ziri hagati y'ijana na 180. Uyu nguyu ni umwe mu baramyi bakomeye cyane muri ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Yamenyekanye mu ndirimbo yitwa I Know Who I Am. Ari muri All Women Together na masengesho ayobowe na Apostle Mignone y'iminsi ine ari burangira uyu munsi. Ewana uyu munsi sinasha ari mu Rwanda rero ari Kigali. Gute abantu batabizi se? Aya barabizi. Twarabivuze hano twarabwambira. Ndikuvuga icyo ngiye mvuga ibyo. Ndi kuvuga muri rusange twakunda bagwiriwe kuri social media. Mubanzi baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana bagaragara cyangwa se batuye munsi muri Afrika y'umunsi y'ubutayu bwa Sahara. Mbonyi niwe muntu ufite imibare minini kuri social media platform mubanzi ba gospel. Kavati se nibyo bintu abanyakenya barabimpropose bakamubwira igihe kirageze ngo utinyuke ibitaramo binini. Niba wuzuza BK Arena inshuro ebyiri kagiburayo ugakubita kabarewe muhanzi muri Afrika y'umunsi y'ubutayu bwa Sahara ufite imibare, why not ashyira igitaramo muri stade? Igitaramo bagishyize muri stade ku munsi w'ejo Mbonyi ari muri stade yitwa Urinzi. Cyane ko yagombaga no kugira imibare n'imenyetso ni iyi stade iruzura cyangwa nuko ari gospel n'ubundi abenshi bazagenda bagiye gushaka Yesu batagiye kureba Mbonyi cyangwa noneho cyane ko ni igitaramo gihenze. Yego we nibutse icyo kintu ariko nyakinyo afite amafaranga nibutse icyo kintu ubundi mbere y'uko nsubiza muretse mbanze nshake neza amatike nkubwira ayo mafaranga mu gihe kirimo no kuyashaka. Bibuke ko n'imibare yo kuri zimbuga zicuruza umuziki kwa Mbonyi ubona ko indirimbo ze nyinshi azumva dashboard muri kimwe yo bamwumva cyane. Yatumiwe n'abantu bitwa Africa Worship Experience nibo bari gutegura kino gitaramo, sibyo? Reka nze nshake itike noneho amafaranga iri kugura yo kwinjira mu gitaramo. Regira iri kugura icyatanu igihumbi magana atanu cy'amashiringi. Igihumbi cy'amashiringi ni amanyarwanda angahe pondi? Reka kube hariya sinshura 80. Sinshura 80? Ariko pondi nawe rwose ayo mibare n'imenyetso. Iyo amafaranga akinya akubye yacu inshuro 80 cyangwa inshuro 8. Eyo soro 8. 8 zirindwi. Inshuro hagati 8 narebe kuri Google. Reba rate ya ishiringi rimwe ingana amafaranga y'urwanda 10. Icyo ubwo badukubye inshuro 10. Sibyo? Itike rero isanzwe ni cy'atanu ubundi nangahe 15. 15 sibyo y'amanyarwanda 15 na 300 na 300 no VIP ni 130
ubwo ni 300,000 so ubwo 10 VIP ni 800,000 ubwo ni 800,000 800,000 eh uvuze 800,000 by'amanyakenya ni 800,000 y'amanyarwanda none ndi munyarwanda abo ba Bruce Melody abo ba The Ben bajya muri Kenya bajya Uganda bajya muri Tanzania bagakoresha concert yayo mafaranga uvuze 800,000 cyangwa ni 800,000 ni avuze Iburundi nakushize byagorana cyane kereka wenda yagiyemo fanatisme hagati ya The Ben na Bruce Melody wenda ukoresheje fanatisme wabonamo difference kuri akeye na entre yabo Iburundi ariko bakiriwe neza bose ariko bakiriwe neza mu buryo nyine nabo babonye Iburundi nawe yakiriye neza ubundi urebye twavuga ko arizo akeye twari dufite ku muziki nyarwanda ku rugero rwo hejuru hanze y'u Rwanda twinjemo gospel none tugeze noneho muri Kenya cyaje ugo twananiwe gufatangira ngo urabyibuka Bruce Melody inshura amaze kwikaraga iyo bitarakunda bakora media twanga inshura amaze kwikaraga wahorayo baba inshura yikaraga ze bakanakorana na Batil Brown bakava Otil Brown bakagira gute bakagira gute na ba Medi bikaraze ariko kano kanya nago turabona umuntu ufatisha showbiz ya Kenya showbiz ya Kenya duheruka kuyifatisha igihe twari dufite uyu producer witwa Kamanzi Kamanzi yari umproducer ukomeye cyane muri Kenya ariko ari umunyarwanda nico gihe Kamanzi ku bantu batamuzi ni nawe wakoze production ya album ya KGB abagore beza muri beza cyane icyo gihe navuga ko ari we muntu uribuka indirimbo ya Miss Jojo yitwa Siwezi Enda yakoranye n'umutipe mu wahari ya muwe icyo gihe wenda twaba ko Kamanzi mu karere yari we muntu ukomoka mu Rwanda ufite izina rikomeye cyane muri Kenya akunga ubu David nawe ariyo David Pro David Pro amaze imyaka myinshi cyane ndetse namushikiye nabonye ejo ndi baranamutereye ivi ariko ibikorwa byabo ntago bivuga bo baravuga bari ariko ibikorwa ntago bivuga bari gukorana nari nyese mbonye rero ibikorwa noneho biri kwivugira nabonye zira kamera nituvuga kwakirwa neza pundi umuntu abashingiye ku kibuno iyo tuvuga ngo umuntu yagiye anamwakira nk'umwami yaciye igikuba bese cyangwa ibintu bitatu cya mbere nuko itangazamakuru cyo gihugu rihurura ryose ku kibuga cy'indege icya kabiri nuko mu mihanda ubuzima buhagarara icya gatatu nuko iyo nkuru yawe kwageze mu gihugu rw'umustari ariyo ibiridinze kandi ibyo bintu bitatu byose mbonye yarabyishije kuko na ba The Ben na ba Bruce Melody Burundi byabayeho nuko ikanombiye twakira abastari n'undi nuko bigendanye kuko hanga tubakira rimwe na rimwe kandi kuvuga ngo uragiye wifotoza agafoto ku modoka urumwe ariko urabona abafite wafunguye butu yururabo ebana n'injambo n'indabo bakiriza ara muri Canada zumye zumaga yari abantu babiri bambanza na za zindi z'abashinwa za zindi zindi barazibika hari bakazaza akiza undi muntu uta akero yambonye urumva nyine nibyo bitatu nge nakubeshe ni Kigali nago nari nabona umuntu twakirana zira kamera kuko nureba amashusho ya mbonye uraza kubara kamera nabaze kamera ngeza muri kamera zirenga 80 na Kenya ni bafitanga makuru byinshi. Ibyo ngibyo birahita birakumvisha media yatangaza makuru rinini. Ibyo tangaza makuru ku ariko nibyo kuri media. Ibyo kuri media badufitanga makuru bya gutse cyane. Kamera nyinshi ushobora kubona ntabwo zarenga 10. Nta nubwo zigera ku 10. Kuko dutangaza makuru byinshi. Nusuruza kureba niza abandi sa ahubwo siza YouTubers. Aba YouTubers bitangaza makuru bya gutse ni intege akenshi nabo. Kishina ba YouTubers ushobora bari muri marketing YouTube. Nge wicyo mbara no umuntu ufata ikintu akagi publishing. Yaba media house, yaba mu YouTuber, yaba personal blogger. Izo kamera hariya ku kibuga cy'indege ikanombe ntago zijya zirenga 10 ahubwo mukivuga Mbonyi yinjiye Nairobi ari imbere ya kamera ziri hagati y'ijana na 80 80 n'ijana koruteje y'imodoka zirenga 50 zimwe amajipe yose
branding imizo modoka zose zaje kumutwara zifite branding wagira ngo nabana bo muri score bayikoze bara abatipe ndabatinya ku muhondo n'umutuku ba making a shock bara brandinga ubururu n'umweru ga Rayon Sports kabubura ikintu bakora ni kimwe niyo mpamvu nabwiyere yatugora ubururu ni mu buveho icyo kinabandi bambara ubuhondo bambara ubuhondo bandi we gorira mfite jersey nchansha ku ambere ndamurika jersey nchansha ikintu ikintu bakora akobwa beza bakeneye akazi ko kumurika amafoto ikintu gihari bakoze ikintu bakora kuri YouTube ngo bayarebe kwaje urubikintu cyo system WhatsApp ikintu gihari ni kimwe ikintu cyaba yari yawe ibintu score ikora branding akuri foto yose fashe has no score wano club branding has score babyize neza kuri foto yose munyamakuri afata agomba kuza mu kantu kumuhondo rero nambonye imodoka zamwakiye naho bamujyanye ni gutyo bimeze abapasteri batandukanye ara mu gihugu cya Kenya bari kumurambika ibiganza igitaramo cyo kizaba nyirizina ku munsi weje umva ndi makuru nakiriye none amakuru nakiriye none amazi kugoma matike ngo hotel ayo kurara cyo amategeko cyangwa kwambonye kwambonye muri Kenya hotel ayo kurara mu rero n'umpotsa witwa motif hotel ayo kuraramo Motif pro ari kwana bo damaze motif pro nawe numwe mu bambe hotel ayo kuraramo fata ni hotel igenyereshanu icyumba ari kuraramo icyo cyakira nyine abantu bakomeye icyo barako bijya muri Kenya amazi nicyo mbonye arimo zina ko bamubashye bikunze ayo na makuru fi kwa rugajurigan